Mu bikorwa byo kwiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu amazemo iminsi Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame byakomereje muri Nyamasheke kuri uyu wa 29 Kamena 2024. Paul Kagame yongeye gushimira abatuye muri aka karere kubw'uruhare bagize mu guhagarika igitero cy'umutwe witwaje intwaro wa MRCD-FLN mu mwaka wa 2019. Umukandida wa FPR inkotanyi ku mwanya w'umukuru w'igihugu Paul Kagame yatangaje ko Abanyarwanda batazategereza ko ufite umugambi wo kubatera basanga mu Rwanda, ahubwo ko bazamusanga aho ari. Mu magambo ye yagize ati: "Bantu ba Nyamasheke rero ndishimye kubona uyu mwanya ngo duhure aha tuganire twibukiranye kandi twishime. Ndahera ku kintu cya mbere nashimiye n'ubushize abantu ba Nyamasheke. Naje hano muri 2022. Ikintu cya mbere nahereyeho ni ukubashimira uko mwafashe umutekano muri 2019. Murabizi Abanyarwanda, tuvuye kure, tuvuye kera n'ibibazo byinshi bitandukanye tugiye tunyuramo, ariko tukanga tukiyubaka tukubaka igihugu cyacu." Umukandida wa FPR inkotanyi kandi yavuze ko ubwo izi nyeshyamba zashakaga gutera u Rwanda zinyuze muri pariki ya Nyungwe zari zarabeshye abaturage ko ari nyinshi, ko zishyigikiwe n'amahanga kandi ko zishaka gukuraho ubuyobozi bw'u Rwanda. Mu magambo ye ati: "Babanyarwanda bababeshye nk'ubu baracyariho nabo babeshya ko muri Nyamasheke usibye guturira ishyamba bashaka gukoresha bari bana babeshye ngo muri Nyamasheke ngo hari abantu benshi batumvikana na FPR, batumvikana n'ubutegetsi buriho bashaka guhindura ibintu, ubwo ngo bambuka baje gufatanya nabo ngo babatere inkunga barwanye ubutegetsi. Ndetse bababeshye, nibyo nibyo ndetse ndabivuga ngira ngo nihute tujye ku byangombwa. Ndetse bababeshye ko bashyigikiwe n'amahanga nk'uko n'ubu ngubu babivuga, ariko sinirwa mbasubiramo. Murabizi kandi nabivuze icyo gihe naje kubasura uko byagenze ni bake muri bo bazabara inkuru." Yibukije ko mu nyeshyamba zateye Nyamasheke inyinshi zishwe agacika nkeya nazo zikaza kubona ko zari zaribeshye ku Banyarwanda. Perezida Kagame yavuze ko bashaka gutera u Rwanda bakiri muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo no mu Burundi, kandi ko bashyigikiwe n'ubuyobozi bw'ibi bihugu, nka Felix Tshisekedi wavuze mu mpera za 2023 ko ingabo zabo zizarasa i Kigali bidasabye ko ziva mu mujyi wa Goma. Mu magambo ye ati: "Bene abo rero baracyahari, murabo bazi no muri imyaka ibiri ishize
nubu biracyariho abandi bari hakurya ari mu gihugu cy'igituranyi cy'uburengerazuba ari cyo mu majyepfo bavuga ko bose bashaka gutera u Rwanda abanyarwanda ndetse barambiwe ubutegetsi buriho bwarambiwe abayobozi ko bashaka gufasha abo barambiwe ndetse bavuga ko bo bazabihindura bihagarariye iwabo bafite ibikoresho bashobora kohereza mu Rwanda noneho b'abanyarwanda bagaheraho bahindura ariko abantu nk'abo bibagirwa vuba barabigerageje n'ubundi nyine kenshi ariko banibagirwa nibyo tubabwira buri munsi sinshaka kwirirwa mvuga wa mugani w'ikinyarwanda bimwe bavuga ko u Rwanda rugera rute ntiruterwa ndetse nababwiye ko kenshi nagiye mbabwira nabwo ubu ntibabyumvise cyangwa barabyibagiwe nababwiye ko u Rwanda rwacu turaruzi ni ruto ariko ni nabo barugize ruto bamwe kuko bagiye baruca ibice bitandukanye ariko narababwiye ngo u Rwanda kubera ko ari ruto ntabwo tuzategereza udutera dusanga hano abaturage bateraniye inyamasheke basubije Perezida Kagame mu magambo yabo bose hamwe bati u Rwanda ruratera ariko ntiruterwa akomeza asobanura ko yaburiye kenshi abashaka gutera u Rwanda ariko ko bashobora kuba batarabyumvise cyangwa bakabyibagirwa yavuze ko kubera ko u Rwanda ari ruto abanyarwanda batazategereza ko hari uwarutera ahubwo ko bazamusanga iwabo cyane ko bamwe mu bafite uyu mugambi baba mu gihugu kinini Perezida Kagame yabwiye abanyarwanda ko umutekano ari ikintu cy'ibanze kandi ko kugira ngo ugerweho bose babigizemo uruhare yagaragaje kandi ko ubukungu ari ikintu cy'ingenzi kuko ari bwo bufasha igihugu kubona ibikoresho cyifuza byo kukirinda kandi sibo Imana yahaye amahirwe yo kuba banini rero ubuto bwacu turaburinda noneho tukajya mu binini tukabirangirizayo kandi nabwiye n'abandi nabo niba bumva nabwiye ngo kurinda u Rwanda ntawe tubisabira uruhushya nawe dusaba uruhushya ngo aduhe uburenganzira bwo kwirinda turirinda abo rero bahiga gutera u Rwanda cyangwa babikoze nanone nabibutsa ngo bashatse bacisha make bashatse bacisha make tukabana tugahahirana twese tukiteza imbere niba batabishaka ntibindeba
ubwo ariko ndarangiriza kuri ibyo mbabwira ngo ikintu cy'umutekano nicyo kibanze kuri twe ku Rwanda noneho ibindi bikubakiraho kugira ngo rero ushobore kwirinda neza urinde umutekano neza bishaka imbaraga z'abatuye icyo gihugu cy'u Rwanda cyacu twebwe abanyarwanda kwiyubaka cyane cyane tukubaka ubukungu nibwo bwaduha imbaraga zo kugera n'ibikoresho twifuza kwirinda Ibikorwa byo kwamamaza ku mukandida watanzwe n'umuryango wa FPL Inkotanyi bizakomeza ku munsi w'ejo tariki ya 30/2024 I Karongi mu ntara y'Iburengerazuba Simeon Stizo Muhumuza RWANDA Nordic TV I Nyamasheke